Rero bana, nshuti zanjye, icyatumye dore mbahamagarira kuza hano ni ukugira ngo murabona umuco wa Kinyarwanda utangiye gucika. Rero nkatwe abana natekereje igitekerezo cyo kwihuza, tukareba ibiri kugenda bipfa mu muco wa Kinyarwanda bizimira. Mpitamo gutumira umusaza wacu Gakwaya kugira ngo aze adufashe iby'uwo muco. Muzehe Gakwaya rwose, sogoku, ikaze rwose. Watubwira ku by'umuco wa kera, ukatubwira ibisakuzo, ukatubwira n'ikizira mu muco w'ubu ngubu. Sogokuru rwose, umwanya ni uwawe. Bana banjye, rero umuco wa kera buriya, bana banjye, umuco wa kera buriya, umuco wa kera, kera twarataramaga, tukavuga ibisigo, tukishima. Abana banjye, buriya rwose umuco wa kera wari mwiza cyane. Kera twarasakuzaga tukishima, umugoroba umwe na rimwe tugatarama, rimwe na rimwe tugatarama rwose. Urumva, abana ba? Nuko di. Rero mureke tureke dukore natwe turebe umuco wa kera udacika. Sogokuru, nari mfite agatekerezo. Akahe, mwana wa? Mwaretse tugasakuzanya, tukareba ibisakuzo bimwe na bimwe byagendaga bivugwa mu muco wa kera. Yego. Ako kantu ko gusakuza niko ako kantu. Mwana wa, rero reka dutangire ku bisakuzo bya kera. Ikaze mu kiganiro Sakusakwe hamwe na Inganzo Kids. Rero bana banjye, umuco wa kera buriya rero twarasakuzaga. Hari agasakuzo hano mfite hano, kera baravugaga ngo nagutera icyo utazi utabonye da. Ndakizi. Wowe mwana wa, wowe. Ubuto bwa so na nyoko. Sogokuru, mfite uko nyumva. Wowe, wowe mwana wa. Icyo ntazi nabonye ni uburyo umwumbati ukura ugakurira mu butaka. Ngenda kizi. Oya, uratubeshye mwana wa. Sogokuru, reka nyisubize. Mwana wawe, uratubeshye. Njyewe mukuru muri bo. Wowe, ndakumva. Ibuye ku gahanga. Aha. Amahinga mu Sogokuru, reka nyisubize, sogokuru. None se uzi ko umuco wacitse koko? Sogokuru. Reka mbabwire, reka nyibabwire. Kitubwire ntari. Sohoka, ariko njye nari. Kera baravugaga ubuto bwa so na nyoko, bakahita basubiza icyo utazi utabonye. Mwumva, abana ba, uko munsekase? Uradusekeje rwose, baratubwira ngo icyo utazi utabonye, ukagira ukatubwira ngo icyo utasonanye wese uko hagati igisubizo ni iki? Igisubizo ni iki? Nicyo. Ah, sogokuru, nibyo rwose, nibyo, sogokuru. Ubuto. Aha uzi ko umuzi ko umuco wacitse koko. Igisubizo kwa ndumva. Aha sakwe sakwe. Soma, mwana wa. Nahinze mu gahinga, nsarura mu gapfunsi. Ngenda kigusubiza, sogokuru. Reka twumve uriya mwana, uriya mutoya. Ngewe Uriya mwana ukuntu muto. nyumva ngewe, Mutoya. ngewe ukuntu nyumva, ngewe ndumva ari ababagazi pe. Ababagazi. Ntabwo ari we. Ntabwo ari we. Akumva uwo mwana wo hepfo. Guhenera abahiye. Ntabwo ari byo, uratubeshya mwana. Wowe wo hepfo ni urabyumva ute? Urabyumva ute, mwana nshuti yacu? Mutoto, vuga mwana mutoto. Njye ndakizi ariko. Oya. Ah, Ntabwo ari byo. mumuha amashyi, mumuha amashyi, umwana yaje. Sogokuru. Umusatsi. Umwana yaje. Sogokuru, nanjye sakuze, sogokuru nanjye. Yego. Sakuza. Sakuza. Mwana wa. Sakwe sakwe. Isoma, mwana wa. Imyumbati imishori. Yewe data. Umuco wa kera. Uwo ntabwo ari umuco. Uwo ntabwo ari umuco wa kera. Ubwo ni umuco. Uwo muco wa kera koko waracitse. Imyumbati mishori si ubwo bisobanuye? Imyumbati Sogokuru, mishori. gerageza. Ikihe gisubizo ngiki? Gerageza, sogokuru, niwe mukuru. Iki ngiki. Sogokuru niwe mukuru. Twemeza ukitubwira. Imyumbati imishori. Cyende mwana wa, icyo Jewe gisakuzo umusore ntabwo kibaho. tugendana w'inshuti yanjye yarambwiye ngo ni imitsi ku nnyo ya nyoko. Umuco waracitse, umuco waracitse. Nanjye reka mbasakuze, Icyo sogokuru, reka gisakuzo ntabwo mbasakuze. kibaho. Reka mbasakuze Ntabwo nanjye. kibaho, Mukubite bana ba. sogokuru, muhuragure rwose pe. Sakuza, bana ba. Sakwe sakwe. Soma. Nyirabakangaza mutahe. Ngenda kizi, sogokuru. Wakimaye petit frere. Kivuge. Wacima wacima wacima, nari nasubize, nari nasubize. Kivuge, mwana wa. Reka nyivuge. Kivuge, Ntuvuze ngo kivuge. Ntagihaye. Rukara rwa Bishingo, reka gisubize. Mureke umwana wanjye. Reka nsubize ngewe ikibazo. Nyirabakangaza mutahe. Ninuze ni ikivumvuri. Aha. Ntabwo ari cyo. Sogoko, sogoko. Yego mwana we. Je nagisubiza. Yego. Imbeho ku rugi. Yamashyi. Sakwe sakwe. Soma. Soma. Erega abakobwa ntimuzanseke nabuze aho misha. Eheye. Ndakizi. Ninde ugisubiza mu bana bangera? Nimwe ni. Cecene ni ubwa mbere numvishe sogoko. Kimbwire mwana wa. Sogokuru. Ni akanungu k'ihene. Akanongo k'ihene si ubwo Umuco ni agaki. waracishe noneho mana we. Akanungu k'ihene ariko Barasubiza ngo Yego mwana wa. inyo y'ihene. Ama inka data. Muha sibyo amashyi bura. Aragikora. Amashyi menshi cyane kuri Sogokuru nanjye mbasange mfite igisakuzo. Kivuga mwana wa. Sakwe sakwe. Karyoha kakiri gato. Maye inka. Sogokuru, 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 sogokuru. Yego mwana wa. Sogokuru. Kinsubiza mwana wa. Gifate gifate kitako. Ngera hano akabonye ni agatuba ku ruhinja. Gatsinda neza. Oya tumukubite. Bana ba, mureke Nirwa arunguruka abana tubisubire, batoya. Mureke Nanjye tubisubiremo mfite abana. igisakuzo. Oya mureke mutuze mutuze twumvikane. Twumve Reka umusakuzo. sogokuru adusakuze. Ibisakuzo bya kera n'ibyungo biratandukanye pe. Umuco waracitse rwose pe. Umuco wara sinzi aho Waratatamutse rwose. None se sogokuru. Sogokuru. mwana wa reka dusakuzanye ibisakuzo. Ibisakuzo. Ariko nanjye mfite igisakuzo. Mwana wa nsakuzana. Sakwe sakwe. Soma mwana. Ruganza araguye n'ingabo ze. Eh? Wakimpaye. Wakimpaye Wakimpaye sogokuru. we. Mwakimpaye. Kivuga kivuga mwana wa. Ni imbeho ku muryango. Mwakimpaye nka ki? Sogokuru Umuco noneho waracitse. Mwakimpaye. Mwana wa wowe. Ruganza aragoye n'ingabo ze. Ndatekereza ari igitoki. Ndakibwira. N'amakoma yacyo. Komaya. Kimbwira mwana wa. Nagutera inkirisho mu ishyamba rya yonyine. Ngaho. N'ubu igisubizo mu Ndagisubiza. Umwuzukuru ari he ngo agisubize ra? Umwuzukuru. Nagutera inkirisho mu ishyamba rya yonyine. Mwaretse nkagisubiza. Igiti. Ntabwo ari cyo. Kanyisubize. Wowe mwana we. Umutima. Oya. Mwaretse nkabivuga neza. Wakimpaye. Ndumva njyewe ari agahinda kihariye umutima. Nawe se sogokuru. Karame mwana. Nicyo. Igisubizo ni agahinda ku mutima. Sogokuru nanjye reka Ntabwo waba mbaze ikibazo. ukokora ngo ubure kugisubiza. Kibazo mwana we. Reka nanjye mbaze ikibazo. Kibazo rwose tutanga n'amashyi. Mu muco wa kera Karame. kwambara ipantaro byacitse byabagaho. Oya. Ntabwo byabuze. Kera ntabwo mwana wa ntabwo twajyaga twambara amapantaro. Kera twiyambariraga impu. Impu. Ibintu bijyanye nk'ibyo nyine abadamu abagore mwana wa nibo bambaraga impu. Nese sogoko uruhu mwararuregezaga. Oya mwana wa ibi ni iby'ubu. None se ubu ngubu kera nta muntu wajyaga aregeza mwana wa. None se sogokuru. Ubu ngubu utugereranyije n'umuco wa kera muri iki gihe ubona kwambara ipantaro byacitse ari byo. Oya ntabwo ari byo. None se sogokuru. Iyi maswere bongo ni Rukara rwa Bishingwe ko yambaye igipantaro cyacitse. Uyu nguyu umuco wa kera yarawutaye. Uyu ngo ni viziyo niko numvaga Reba ahangaha. bavuga. Ni ikiri imbere murebe turamuhana pe. Reba Ntuzongere kuza muri sakwe sakwe wambaye imyenda wambaye. Uzi ko umuco wa kera koko watakaye. Reba zino, reba izi pantaro ngo ni deshire. Ubu izi ni pantaro. Ntabwo nzongera sogokuru, ntabwo nzongera. Ntabwo Umujura kwiyumvemo. Ntabwo nzongera Sogokuru amanza guhana ikibi yari kuza. Reka sogokuru aguhe inama. Njyewe reka nkugire inama za pe turi muri viziyo ngo ni viziyo vs feri. Sogokuru arabizi tumuha amashyi. Ngo ni veti. Ngo ni viziyo vs feri. Abana b'iki gihe rero umuco wa kera barawutaye. Erega tujye tunyuzamo tunanaseke. Turi gusakuza. Ariko nyine reka ducushemo tunanaseke koko. Biba bikenewe nabyo. Umuco wa kera uba dore abana muba mwaranawujugunye sinzi aho muba mwarawutaye. Watatamutse. None se uyu gwabikora gwabishingwe. Nese arakubeshe riragusa pe. Aba yambaye ipantaro ngo byacitse ngo ni desire. Ewe we, ako we, bana ba. Murekera, murekera, usibye. Reka ducishemo tunanage. Nihannye, ntabwo nzongera. Ntabwo azongera kuza. Umuco wa kera ntabwo bambara. Karame mwana. Urabizi, dukomeze dusakuze. Sako sako. Soma. Ndi kagufi nahina so. Ukinsubiza njya mu bana banjye njyewe. Soma. Njyewe Sogokuru. ndamuha hariya ingarama yose. Ndakizi. Mbwira mwana wa. Akanyarira jisho. Oya, ntabwo ari cyo, ntabwo ari cyo. Sogokuru, nanjye niko nari. Ntabwo ari iki gisakuzo. Nanjye niko Ni nari. umwami Ruganzu nawe wagishubije, arakivuga, aranakisubiriza cyatunaniye. Iki gisakuzo kirakomeye, ugisubiza njyewe ndamuha irangarama yose yanjye. Saba kukinsubiriremo. Cyangwa muhe abagaragu banjye. Niza ku gitabo nguhereke, njyewe ndagisubiza. Wakimpaye. Umuntu ugisubiza ninde mu bana banjye? Njye ntabwo nacyumvishe. Mbwire mwana wa. Ntekereze neza sha, irangarama koko nk'ubu nyihombye ntabwo aba sha. Data we. Ntabwo aba sogokuru, ndumva ariho. Oya, mba ndagamishije. Sogokuru, njye kinsubiriremo. Icyo. Njye kinsubiriremo. Ntabwo ari icyo. Nkuroga, mba nkuroga sogokuru. Njyewe muzagende mubaze na Tubwire ngo turahomba. Sha, turahombye. Iki gisakuzo nyibabwiye ubu se ni nko gukora icyaha, ni nko gukora icyaha iki gisakuzo ngo ndi kagufi nahina so. Umwami Ruganzu Ndori nawe cyaramunaniye pe. None njyewe reka mbabwire bana ba, iki gisakuzo cyakomeye, reka mbabwire iki gisakuzo ntabwo nakibabwira. Sogokuru, ndakubaha pe. Karame. Ariko Mwana. unteye inyota twaserera utakisera. Sogokuru, Tuzongera ndakubaha. tugisubire icyo gisakuzo. Sogokuru, turabonana sogokuru. Tubwira ariko natwe umunsi twabaye ba Sogokuru, sogokuru. urakitubwira. Oya mwana wa. Sogokuru, urakitubwira sogokuru. Oya, wijya guhaguruka ngo ujye kurwana. Oya. Ako sogokuru, sogokuru. Ntukagwane n'abantu bakuze. Sogokuru, njyewe kambabwira ukuntu mbyumva. N'ubundi igisakuzo niba Ruganzu ariwe wagiciye nawe kikaba cyaramunaniye, ubwo nawe cyakunaniye. Oya. Oya, cyakunaniye. Mwana wa. Cyakunaniye. Reka tujye mu gisako sako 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 bana ba. Soma ba. Sako sako bana. Soma, soma sogokuru, soma sogokuru. Turumva, turumva. Bajyaga bavuga ati sako sako. Soma. Zenguruka duhure mwana. Sogokuru, atujijishije. Oya, zenguruka duhure. Sogokuru, ndabizi. Nsubiza mwana wa. Nta ni amabati y'inzu. Umwana rwose. Mbagahushye nyisubize njyewe. Ariko hariya Umwanya. dufite mwana mutoto, reka gisubize kira kibondo. Umukandara wawe. Nicyo. Sogokuru, Nanjye. Nanjye ndashaka gusakuza. Reka ubarusha avuge mwebwe bana ba. Ngaho tubwiye. Sakwe sakwe. Soma mwana wa. Nyoko na papa bapfuye. Wakima. Mwana wa. Sogokuru, wakima. Kivuge. Sogokuru, wakima. Cyabura ingoma munyabwa. Nanjye nakibutse we. Kumva barapfuye inkono n'umwuko. Mwahetse nkagisubiza. Sogokuru, sogokuru, njyewe ntakikora, sogokuru, ndakizi, sogokuru, ndakizi. Reka Reka twakire nyifindure sogokuru. uyu mwana, reka twumve uyu mwana. Ni akayuzi ko mu rubibi. Mwana. Aya mwana yagikoze rwose. Ayayayaya. Usako sako. Yego mwana wa. Ndakibagiwe. Mwana wa, musubize sha, musubize. Bwawe. Kora aha mwana muto, kora aha rwose, urabikoze. Twagiye. Nguhaye ihene. Njye mfite agatekerezo. Oya. Ngo haye Oya, kamo wimuha sasa. ihene, wimuha ihene mwana wa sha. Njyewe hariya mfite inka, urumva, mfite inka, mfite inyambo mwana wa, imwe ni iyawe muri ziriya ndayiguhaye mwana. Sogokuru, njye mfite Vuga. agatekerezo. Turakoze. Sakwe sakwe. Agatekerezo. Ko twagendanye wambwiye iki? Ehe, mumusakuze umwana wanjye ariko. Ndagisubiza. Yego. Ni ikigoryi cyawe. Oya. Mwahetse nkagisubiza. Umuco wa kera koko uba warataka. Uyu ni wa wundi wawujugunya. Yego. Mfite igisubizo. Yego mwana. Ni igicucucucu cyawe. Nibyo. Soko nicyo mfite agatekerezo, mfite agatekerezo. Buretse, sogoko mfite igisakuzo. Reka twumve gwa bikaragwashishe. Igisakuzo sakwe sakwe. Mwana ba. Nubatse inzu hejuru y'urupfu. Mwaretse nkagisubiza. Umusubizo uyu mwana wanjye. Mwaretse nkagisubiza. Njyewe Nsubize pe. Mwaretse nubatse inzu nkagisubiza. y'urupfu. Reka ngusubize mwana wa. Subiza sogoko, nsubiza pe. Wubatse inzu hejuru y'urupfu. Nubatse inzu hejuru y'urupfu. Ibisakuzo se? Mu bisakuzo bya kera ko numva nakibuka. Mwana. Mureke nyisubize sogoko, njyewe ndumva nyizi. Ariko njyewe ndumva kera barajyaga bavuga ngo ati urumva ikiriya gisakuzo ashakuje rwa bikara rwa bishimye wubatse hejuru y'inzira y'urupfu n'inzira cyangwa n'inzu. Inzu. Umusubize mwana we. Reka nyimusubize njyewe. Yego mwana we. Ni ubwato hejuru y'amazi. Soko agatekerezo, agatekerezo. Uragikoze. Njye buriya njyewe no mu rugo barabizi. Yego mwana we. Ntabwo njya mbasha kwihagararaho. Ubutaha uzatwigisha indirimbo bajyaga bataramiraho kera. Ariko muri izo nziho kubyina dukeya. Ngambwira uko Reka duhaguruke tubyine. Reka mbanze mbabyinire. Ubusa amasaha ntabwo yagiye. Amasegonda. Tuzabyina ubutaha. Amasegonda. Amasegonda sogoko, ni amasegonda. Tuzabitegura ubutaha. Sogoko ni amasegonda. Mureke tugire. Ariko mwareka tukanabyina da. Tukanabyina. Reka njye mbabyinire. Nibyo rwose. Reka mbabyinire. Reka wenda sogoko. Tubyinireho gato amasegonda. Reka mbabyinire. Amasegonda. Arega gusaza ntabwo ari ikintu. Reka mbabyinire. Mwana wa. Umva reka twumvikane mwana wa. Gusaza ntabwo ari ikintu. Umva mwana wa. Urabona njyewe guhaguruka kwanjye ni ugusodoka mwana wa. Rero ntabwo byashoboka ko nashobora guhaguruka ngo musige. Kubyina. Urashaje. Oya mwana wa, reka tuzabi. Reka njye ngubyiniraho gakeya urebe. Ariko soko. Ubyina. Oya reka tuzabi. Soko hari akari imbere kagashyizweho ubu ngubu. Ikiganiro. Ka kera nzi kubyina. Oya ikiganiro cya kera cy'ejo ubundi tuzongera tugakora. Ariko mwana wa gusaza ntabwo ari ikintu. Bizaza biri. Njyewe murumva uburyo mba nsoberekanya amagambo nta no kunkosora. Njyewe ndavuga ngo ikiganiro cya kera. Kadusakuza igisakuzo. Sakwe sakwe. Soma. Nirirwa ngenda nkarara ngenda. Yewe data we. Wakimuhaye sogoko. Kime sogoko, sogoko. Sogoko Mwana wa wakimuhaye. kidusubize. Yitwa genda karara genda. Ubwo se saba yatombotse, saba yasazera. Soko injyagera ikuzanira ibintu bitari byo. Ibyo bintu bya kera n'iby'ubu ntabwo ari byo. Kera ntabwo batombokaga. Sogoko kiranutse kigacya. Inshuti ya kera ntabwo batombokaga. Amasaha ari kwirukanka rega mwabana mwe. Sogoko wakimuhaye. Ijoro riraguye. Mukinsubize mumanze. Reka tugire Kimusubize. umugezi. Amazi. Aragikoze. Sakwe sakwe soko. Reka dusoze bana. Reka dusoze uyu muranzi, reka tuwuzirike kuri kiriya giti. Urumva? Rero ejo bundi tuzongera dusubiremo igihe kiracyahari bana ba. Mureke dusoze. Tujye dutarama ni byiza. Muze muza dutarame. Ariko sogoko. Ku nganzo kidizi. Karame Uyu mwana dore umuniganya ijambo do. Uriya yari afite agatekerezo. Akahe gatekerezo mwana we? Buriya ntabwo twagasakujanye twakagiye tunacishamo tukanabyina ku mbyino za kera ziriya Tukanaganira n'umuco wa kera ukuntu byagendaga. Tukanavuga n'ibindi. Uzabidukorera ubutaha. Sogoko uzatwigishe, uzatubwire ukuntu kera abantu Burije, burije, burije. Rero mwakoze mwana inshuti zanjye mwe. Mwakoze sogokuru yaduhaye inama nziza, yadusakurije ibisakuzo bya kera. Ariko sogokuru ngewe rwose agapfundikiye gatera amatsiko. Hari akantu bari bagiye gupfundura uhita ugapfundikira kanteye amatsiko. Ubutaha uzakadupfundikire. Nzagapfundura. Kiriya gisakuzo cya Ruganzu niba ari njobwa niba ari ngo ki mwana wa Ruganzu Ndori rega mwana wa reka mwegere ngambwira mwana wa ni Ruganzu Nzobya ni Ruganzu mbwa ni Ruganzu mbwebwe ni Ruganzu ki Ruganzu ni Ruganzu Ndori mwana wa ntabwo ari Ruganzu Nzobya Ruganzu Ndori ariko rwose kiriya gisakuzo ubutaha uzakidusakurize rwose. Yayoboye mu 1100 yayoboye mu 1890. Sogokuru nawe ntabwo wari uriho, nawe ntabwo wari uriho. Sogokuru rero mwakoze Mwakoze rero kudukurikira, mukunda. Gukurikira Inganzo Kids, Yego. tubagezaho ibihangano byacu, kuririmba, kubyina imbyino gakondo izigezweho n'ibihangano bindi bigiye bitandukanye. Murakoze rero, mujye mudufollowinga, turabakunda cyane. Kora subscribe, share na comment, turabakunda. Ciao, ciao. Inganzo Kids, bro.